rwose kwitwa impunzi navuga ko n'ubuhanya nta wabyifuza abakwifuza ko yakwitwa impunzi. Uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Uriya rero abo bihishahisha ntibazi wabo. Isi yose yifuza nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, kuko abenshi bavuga ziriya ntambara dutezwa n'ibihugu bikomeye. Turabaramukije bakunzi bikombe TV banyamurengekazi. Uyu ni wa mwanya waca kiganiro cyanyu mukunda muri benshi menya murenge, aho twigira byinshi by'iwacu imurenge. Uyu munsi duhapeninze kubana n'imfura z'imurenge, abapapa b'imurenge cyangwa se abasaza b'imurenge, aho bari buze kutuganiriza, aho turi buganire. Topic y'uyu munsi iraza kuba yiganje cyane ku gukunda igihugu. Nibyo turi buze kuvuga. Bari buze kudusobanurira ese umuntu ukunda igihugu ninde, igihugu cy'iwacu imurenge kigizwe niki cyatuma abana bari mahanga bakunda igihugu cy'imurenge. Reka mbere na mbere babanze batubwire amazina yabo kugira ngo ubashe kubasobanukirwa mu bamenye, tuze gukomeza na gahunda ziri imbere. Reka dutangirire hano iburyo bwanje, ndi kumwe n'umusaza, namwita umusaza cyangwa se namwita umupapa, byose ni ibyiwe. Watubwira amazina yawe kugira ngo abagukurikiye babashe kugusobanukirwa bakakumenya. Oya, nta kibazo. Yakoze Bikombe TV, turishimye kuri iki kiganiro. Nitwa Runezerwa Sadoki, komoka imurenge, wacu ni mu Mikarati. Okay. Reka ngaruke hano ibumoso bwanje. Umupapa nawe yatwibwira akatubwira amazina yiwe, akatubwira n'ahava, niba ari umurenge cyangwa se ari uwahandi, ari uwahani Kampala, yatubwira tukabimenya nabyo. Murakoze cyane n'umunyamakuru Bikombe. Twongera natwe kubashimira kuba mwabasha kudutumira kugira ngo tubashe gufatikanya tubane muri kino kiganiro cyiza. Amazina yanjye nitwa Muhoza Gatware Cassius, komoka imurenge kuko mwabivuze, muri territoire ya Uvira, muri groupement ya collectivité ya Bavira, muri groupement ya nani ya Bijombo, aho bita muri village ya Masata, aho ngaho iwacu. Urumva ko ari uw'imurenge, ntabwo twakwigera tubisimbza amaso cyangwa abagande nibo bakunda kuvuga ngo sinza bibuza amaso. Nanje nkuko munzi nitwa Yake, presenter w'ikombe. Nanje iwacu ni imurenge mu Minembwe, mu mwana bita mu Rutigita. Ubwo ngubwo mu Rutigita muramenye cyane. Uyu munsi ikiganiro cy'uyu munsi turiganza cyane ku gukunda igihugu. Ese buriya hari abantu banga igihugu? Muzee watubwira, hari abantu banga igihugu? Rakoze. Birashoboka. Birashoboka yenda ko abantu barutanya kugikunda. Nabo abacanga bashobora kuba ari bakeya. Kuko igihugu turavuga ko ucanga rukigambanira. Hari umuntu ushobora kukigambanira, haba igihugu muri rusange cyangwa akarere abantu bakomokamo. Ubu ngubu twavuga yuko yanga igihugu, ariko ubundi igihugu ni umubyeyi w'umuntu. Umubyeyi w'umuntu kimeze nka mama cyangwa papa. Uriya umubyeyi w'umuntu birashoboka umuntu yamwanga cyangwa ariko si cyane, ibyo ntibisanzwe. Ikibazo ni uko wanze umubyeyi n'Imana ntiyabatandukanya, akomeza ari umubyeyi, abagita akaba umubyeyi, akaba muzima akaba umubyeyi.
rero icyo twavuga turangiza icyo ngicyo bakagombye guhemukira igihugu uvuga ko ugikunda kuko nicyo cyamwibarutse. wowe urabivuga iki buriya hari umuntu wanga igihugu? urakoze cyane. iryo jambo riraremereye, remereye kuryemeza, ariko kandi ntawo rihakana. Kutaryemeza nibyo bifite uburemere cyane, ariko kandi kubera kuko hariho abafatikanya ndetse n'ababasha gusenya igihugu baba barimo, twavuga kuko bacanga kuko umuntu wabasha kugishoramo intambara zigana ku nyungu ziwe bwite, uwo muntu twavuga kuko yanga igihugu, yaba agitereye agisambuye agiturutse indani, yaba afashije umwanzi uva hanze kugira ngo abashe kuza gusambura igihugu ciwe. ubwo ngubwo twavuga kuko uwo muntu 100% atagikunda. ese niba hari uwo muntu ugamije gusenya igihugu, mbese niba hari umuntu wanga igihugu, kubera iki yanga igihugu, kandi hanyuma ni iki cyakorwa kugira ngo abo bantu nk'abo ngabo banga igihugu babashe kuvaho, uwo mutima wo kwanga igihugu uveho ucike mu bantu? Zehana aratubwira ko bariho, nawe uvuze ko bariho ariko bakeya. Wadusobanuka tubwira ati niki kibitera, kandi niki hanyuma dukora iki, niki cyakorwa? Ikibitera cyane abenshi nabivuze bivana n'inyungu baba bakeneye, kuko habaho inyungu mu kubaka, hakabamo n'inyungu mu gusenya, cyane cyane iyo biganisha bijana ku bushobozi bw'umuntu bitari muri rusange. Hari uwabikora gutyo ashaka kugira ngo agire icyo abasha kugeraho, ariko kandi icyashobora kugira ngo uwo muntu ubundi, kandi icyo nakongeraho kuri icyo ngicyo, hari igihe bishobora guterwa na deception, hari wenda igihugu gishobora kuba cyaramukoreye, wenda bikaba byatuma abasha gufatikanya n'umwanzi, ashobora kugira ngo abashe kureba kuko yagisenya, yaba ari igihugu, yaba ari abantu, yaba ari communauté, ibyo byose nabyo birashoboka. Ariko kandi icokorwa kugira ngo abantu babashe kugaruka umutima, umuntu ushobora kuba yanga igihugu abashe kugaruka umutima, nuko agomba kwigishwa ibyiza by'igihugu, nuko agomba kwigishwa kuko buri muntu wese agomba gukunda igihugu. Nyoko nubwo yakugirira nabi, so nubwo yakugirira nabi, ntabwo wamwanga kugira aho wamwica, kugira aho wamurimbura. Niyo mpamvu n'igihugu cyacu nubwo cyakugirira nabi, wakigirira neza, ugomba gukora kugira ngo ubashe kwiteza imbere. Okay, urakoze cyane. Hanyuma turi mahanga, abantu benshi twarahunze tuva mu gihugu cyacu, bamwe bari Burundi, abandi bari Rwanda, abandi bari Amerika, Canada, atandukanye hirya no hino. Natwe turi hano mu Bugande, abantu navuga ko sinzi uko nabyita, ariko nabyita ko baryohewe ni mahanga. Bamwe barubatse, bafite amazu, baratuye, abana bariga amashuri neza cyane, bameze neza, nta kibazo. Ese iki cyose igihugu ntitwagikunda? Kubera ko tutakunda kino gihugu cyo ngo tukibemo, tureke twibagirwe kiriya n'ubundi kirimo intambara? Kubera ko tutakireka ngo duture muri iki n'iki tugikunde? Batubwira. icyo kibazo ubajije nta mpamvu yatuma umuntu yanga igihugu, kandi kukibamo uko isi iteye na sisiteme y'isi iteye, si ngombwa ko abantu bose baba mu gihugu cyabo. Hari igihe uri hanze yacu yagira akamaro kuruta uri indani. Ushobora kuba hanze bitewe yuko ariho ukorera ukunguka kuruta mu gihugu cyawe, cyangwa ukabona akazi gakomeye, kandi bigikora bigushoboza gushora ubutunzi mu gihugu cyawe. Icyo gihe ntiwavuga yuko kuba hanze yacu isa n'icyaha, ariko icyo twavuga
kibabaje kuri kiriya gihugu cyacu cyane cyane Murenge nuko abantu bavuyeyo bose kandi ntibavanyweyo n'ubusa bavanyweyo na politike mbi yagiye actually ukiri aho ngaho politike mbi abantu benshi bavuyeyo ese ico ikibazo canje cyari kiri aha ngaha aho nyine warugeze abantu ko bavuyeyo bazi mahanga abenshi baratuye mbese bameze neza imahanga kubereka abasigaye tutabavana nabo ngo baze ini mahanga turi babashe kubaho mu mutekano bitewe na politike mbi iri mu gihugu cyacu ya yugo unda baragipfira mu rya mbere cyo navuga nabwira urubyiruko amahanga uko waba umeze kose waba utunze waba uvuga ngo umerewe neza nta muntu ugira agaciro mu mahanga reba bariya abanyafurika b'abanyamerika bamaze imyaka irenga 400 n'ubu baracicwa baracakwitwa baracarenganywa bahorwa yuko bakomoka muri Afurika ku buryo mbere bitwaga abanyamerika rwose duhare ejo bundi biyita African Americans impamvu basuye gushiraho iryo ry'abanyamerika nuko babacunaguzaga bababwira ko mutari abanyamerika noneho bababwira ko ari abanyamerika kandi uzi ko batagiye ku bushake bwabo ariko baravuga ati reka dukunde n'ubu umubabaro bagira nuko batazi wabo ariko nta muntu ugira agaciro mu gihugu kitari ikiwabo ahura n'ibibazo niyo wamara n'imyaka 1000 kuba abanyesiraheli hari abanyesiraheli b'abanyaburaya b'abafaransa hari abanyesiraheli b'ababirigi b'abarusiya b'abandi bose baracita akiyitirira cya gihugu rumwe ariko gasura akavuga ko ari umunyesiraheli kugira ngo yerekane inkomoko yiwe ni ukuvuga ikintu gifite agaciro kandi umuntu yubahirwa kubu ngubu Kongo ikize irakirezera ntambara zigashira umuntu wese yakubaha ariko abenshi aho turi dufite amazina y'impunzi actually tukira aho ngaho dufite amazina y'impunzi reka mbanze garuka hano ko dufite amazina y'impunzi nuko ndakugaruka mu kanya ko dufite amazina y'impunzi urabyumva abantu mbese babagenda niba navuga ngo nipfunwe cyangwa bikandagira bitewe nuko ari impunzi kwitwa izina impunzi burya ntabwo ari byiza cyane kubera iki rero twahunze kubera iki tuzanga twarangiza tukemera tukabivamo kandi tubirimo kubera iki tutabivamo ngo dusubire mu gihugu cyacu kubera iki twahunze ukoze cyane rwose kwitwa impunzi navuga ko n'ubuhanya nta wabyifuza abakwifuza ko yakwitwa impunzi nta n'uwanabiharanira ntawe n'uwabirwanira ahubwo umuntu wese arwana ashaka kugira ngo iryo zina cyangwa se iyo sitati arimo kugira ngo ibashe kurangira ariyo mpamvu igihe impunzi zanahunze zikora ibishoboka byose ngo byibuze babakureho iryo zina ahubwo babite banyira icyo gihugu barimo cyangwa se bashakisha ukuntu babasha gutaha basubira mu bihugu byabo ntawe uhunga kuko abishaka ahubwo ahunga kuko hari kimwirukanka inyuma udafite imbaraga zo kugira ngo ubashe kurwana ucigizeyo kuko buri gihe cyose dufite ibiturwana ariko tugira imbaraga zo kubasha kubirwanya kugira ngo tubineshe bigatuma duhagarara naha turi rero iyo habaye ikibazo cyo kugezaho uhunga igihugu cyawe ni ukuvuga ngo haba hari izindi mbaraga zikomeye ziremereye zatumye kivaho bivanye na buriya bwicanyi twagiye dukorerwa kuva kera kugeza uno munsi wa none ariko kandi nubwo turi hano mu mahanga yaba ari twebwe yaba ari ahandi icyo buri muntu wese yifuza ni ugutaha twabura imbaraga zo kudusubizayo cyangwa se tukizera kuko tuzaba tukazazinyira tukazasubirayo ariko kandi twifuza gusubira mu gihugu cyacu uvuga impamvu ki tuvuga gusubira mu gihugu cyacu nta kindi kintu kigira agaciro ngo kubasha kugira igihugu wari wavuze ko hano
abari mu mahanga bari bafite ibintu, hari abameze neza, hari abiga, hari abagira gute, ariko nubwo biga gutyo ariko nanone ni impunzi. Imitima yacu, imitima yabo y'izo mpunzi ntabwo bitekanye. Ibihugu barimo barabikunze, ariko kandi babikunze mu bwenge, babikunze mu bwenge, biri atashe mu bwenge, mu mutwe. Ariko igihugu cawe kiri atashe mu maraso, mu mutima. Umutima niho igihugu kiri. Iyo umuntu ahari ni ukuvuga ngo muri we haba hariho kole ibimukora n'ubutaka bwiwe, ariyo maraso yawe. Nicyo gihuza wumva ngo abantu barahagaraze kugeza ngo babashe kwitanga kugeza no ku mwanya kugeza aho babarasa. Nuko abazi kuko harwanira igihugu cyiwe, nuko abazi kuko ari ubutaka bwiwe aba arimo aganira. Niko gaciro. Naho ibindi uri mu gihugu watunga, wakira, wagira gute, wabona amahoro, ariko igikuru muri byose nuko ufite ubutaka bwawe ubarirwa no kwisi. Gatoya cyane, reka tugaruke. Wakomeza ukatubwira abantu kuba abari mahanga bagendana ipfunwe, babumva mbese kwitwa izindi mpunzi nta ncubahiro kibirimo. None aba bantu bari mahanga, twebwe turi mahanga, niki kintu twakora kugira ngo igihugu cacu tugaruke mu gihugu cacu? Icyakorwa biriho ni byinshi. Ijambo rya mbere twavuga ni ugukangurira ababishoboye kagenda gufatikanya n'abasigaye kubaka igihugu no kurwana ku busugiro bwacu. Actually mbere ngaho gerageza usobanure nk'urubyiruko rutoya, kuko hari abana bamwe bavukiye imahanga batazi ico gihugu tuvugaho. Gerageza usobanure icyatuma bakunda ico gihugu. Hari impamvu nyinshi. Iyo uri mu mahanga hari uburenganzira bwinshi utemerewe. Mahanga niyo nzu wowe yubaka, ufite ubushobozi wakwiga, ariko urangije wanahabwa n'akazi, ariko hari ibyo utemerewe gukora. Ndetse imishinga myinshi ntiwemerewe gukora, urayireba, ufite ubwenge, ufite uburyo wabikora, ariko ntubyemerewe. Ariko iyo uri mu gihugu cyawe ni nk'urugo rwawe, ntawe uje ubwirwa uko yubaka urugo rwe. Rero buriya umuntu aho yaba hose, amafaranga yaba atunze yose, amashuri yaba yarize yose, ntacyo byamumarira adafite igihugu. Kuko mu gihugu cyawe niho iwanyu, kandi kiriya gihugu reka tubivuge kirakize. Watubwira kirimo intambara, kirimo amoko yose y'amabuye y'agaciro, kirimo amazi ahagije isi yifuza, kirimo umwuka mwiza kuko gifite amashamba ya cimeza. Imana kuva iharemye ayo mashamba aracyariho. Ubundi kandi ubuhinzi n'ubworozi ubukora hariho umwanya uhagije wo kuvuga ngo ukore ikintu cyose. Ni ukuvuga ni heza cyane kuruta ahantu henshi mu bihugu turimo. Rero habonye uhateza imbere, ibi bihugu byose byakwifuza kuza kuhakorera. Gatoya cyane, wagerageza ukadusobanura ukatubwira ni izihe ndangagaciro cyangwa se ubwiza cyangwa se ibyiza igihugu cyacu cyagirira abahatuye cyangwa se banyiriho. Ni ibihe byiza mbese cyangwa se ni izihe nyungu kuri bo babona bitewe n'ico gihugu cyangwa se iwacu? Kuko mugenzi waje amaze kubivuga, birahari ni byinshi byatuma bigira icyo bimarira akamaro mbese ku baturage bacu ba Kongo. Ijambo rya mbere ni ubunini bw'igihugu cyacu. Igihugu cyacu ni kinini, ni kinini cyane. Ubundi kandi ni ahantu kiri hagati y'umugabane wacu wa Afurika. Ubundi kandi kikagira n'ibivuko biva muri Ocean biduhuza n'andi makontina yandi. Kubw'ibyo mpamvu ibyo byose ni ibintu
byiza byatuma buri muntu wese yakwifuza kuba muri kiriya gihugu. Dufite inzuzi nini zirimo amoko menshi wenda ataba mu bindi bihugu byinshi y'isamaki n'ijanga, kandi muri ayo mazi hari amashite menshi yashobora gukorwamo iby'iterambere bijyanye n'amashanyarazi, ndetse yashobora kualimenter Afurika yose nzima, babaza kurangiza kualimenter Kongo yose nzima iyo hariho ubutegetsi bumeze neza. Icyo bita ubutaka, bifite ubutaka bwiza buhingwa, ubundi kandi no munsi y'ubutaka kandi harimo nimba nazita iki, ubutunzi bukomeye, amabuye y'agaciro akomeye yifuzwa n'isi, haba ari muri kino gihe cya tekinoloji. Iyo bashaka iby'agaciro byose babishakira muri Kongo, niho watangiriza. Ari byo navuga binaduteza na rimwe ziriya ntambara, kuko ababyifuza nibo badurumbanya bagatera umutekano muke mu kwangisha abantu abandi, kugira ngo intambara zibashe kugira ngo zibe zabasha kubaho. Ubwo sinavuze umuyaga wahariya muri kiriya gihugu, sinavuze klima, sinzi uko nahita wenda mu kinyamurenge, ibihe klima gutyo nyine yumvikana, igira klima nziza ibindi bihugu byifuza. Rero kubw'izo mpamvu ni byinshi. Ikindi nakongeraho, ifite ubutunzi bw'abantu, ifite ubutunzi bw'indimi ariyo madialecte. Ubwo ni ubundi butunzi bukomeye cyane, abandi bifuza. Usanga ibindi bihugu bifite indimi zitarenze 20 cyangwa madialecte atarenze 20, ariko iwacu ni amagana, harimo n'urunguru rwacu. Ubwo nabo ubundi butunzi buba buhari bwashobora gufasha kugira ngo igihugu cyacu kibashe gutera imbere. Reka dukomeze tubibutse gukora subscribe mwebwe mudukurikirana ku Ikombe TV, muzaza mwibuka mukore aho ngaho kwikengera riba ririho hasi haba ari akagambo kanditse ngo subscribe, kaba gatukura ukagakandaho, iyo urangije kugakandaho ugahinduka umukara, hanyuma hejuru ukareba handitse all ugakandaho, uba udushigikiye cyane. Hanyuma reka tugaruke gatoya ku rubyiruko rwakuriye imahanga. Kenshi na kenshi abana bino imahanga usanga mbese bazi indimi zino mu mahanga, ugagerageza kumubwira ku gihugu ciwe, ugagerageza kumubwira iyo yavuye, ugasanga kenshi na kenshi ari kwihisha ibintu nk'ibyo akabitinya. Ndabyibuka mbere tukiba i Rwanda, tukicigira i Rwanda, kenshi cyane abana bakundaga kudusereza agatubwira ngo abanyamurenge ngo biki n'ibiki bakunda kawunga, ibintu nk'ibyo mbese ukumva ni nk'ikintu bagushizeho ukababara, ukumva ni ikintu kibabaje cyane. Kandi mu by'ukuri ubu ngubu nyine umuntu amaze gukura nibwo arimo kumenya ishema nyine ryo kwitwa umunyamurenge cyangwa se kumenya uwo ari we. Hanyuma hari abandi hanze aha ngaha adashobora kwemera ko ari umunyamurenge, ugasanga arimo arihisha. Barahari cyane. N'icyo wabwira abantu nk'abo ngabo, cyane abana b'urubyiruko ndetse n'abantu bakuze barimo bakiye, ariko n'icyo wababwira abantu ngabo? Ibyo bibaho, abihisha baba bafitemo inyungu, ariko ntawe wakwihisha ngo wihishe uwo uri we. Bibwira ko wihishe kandi bakuzi, kandi bamenya ko wihisha uwo uri we, kugira ngo wihishe wubahwe cyangwa se wishushanye na bene nyiri icyo gihugu, bamara kumenyekana bakagusuzugura. Ariko umuntu iyo uvuga iwanyu ukabyemera, umuntu arakubaha. Ijambo rya mbere ufite ukuri, ijambo rya kabiri ukunze igihugu, ijambo rya gatatu ufite confidence. N'uwo muganiro uramubwira ati ni igihe gitoya, iwacu ntiyakira, nzagenda. None ashaka uzaze tujyane, afite ibyo haruta hano iwanyu. Hari ijambo mugenzi wanjye yari yavuze hejuru ya za Ocean Atlantique hari ikorana, ariko Kongo buriya ipakanye n'ibihugu 9. Ibyo bihugu 9 ushobora kubikoreramo byose. Tuvuge ngano Uganda ko barubaka umuhanda
ujya muri ibi bice bya ruguru Nord na Ituri Nord Kivu na Ituri kubera ko abagongomani twananiwe kubaka imihanda kugira ngo dusabane n'ibihugu duturanye. Uganda yo kubera kubona ubutunzi buri muri kiriya gihugu ibo biyemeje noneho kubaka imihanda bayinjize muri Kongo kugira ngo nabo basorome kuri buriya butunzi basabane na Kongo. Urumva rero nimba igihugu cyubaka ndabyumva, nimba igihugu cyifuza biri mu kindi gihugu kikagera igihe gikorera imihanda, icyo cyonyine kirakwereka agaciro. Baravuze ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Kuriya rero abo bihishahisha ntibazi wabo. Icyo twakora no kubabwira yuko nibahishuke bavuge bemye yuko bakomoka muri Kongo. Ahubwo abantu iyo babona abakongomani nuko turi mu ndambara, ariko indambara nishira. Umukongomani azaza ashika no muri Uganda cyangwa mu kindi gihugu amere nka kuriya tubona abanyamerika iyo baje, kubera ubutunzi isi yose yifuza nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, kuko abenshi bavuga ziriya ntambara dutezwa n'ibihugu bikomeye bashingiye nyine ku bwenge bwacu bw'abakongomani butareba kure, ko hari ukugira ngo bateze akavuyo, kuko buri kintu cyose gikora gikomeye guhera kuri izi telefone dushizana imbere zikozwe mu mabuye ava hariya iwacu. Rero mbwira noneho tujanye inganda hariya umukongomani wese azakira. Rero abo ngabo twababwira ubu ni umuco mubi kandi ugayisuteye n'isoni, bave muri byo. Gerageza ukabwira abantu bari ruguru, n'iki kintu wabwira abantu bari ruguru kuko bari mu ntambara. Abantu benshi barihanganye, ariko akavuga ngo ntabwo nsiga ubutaka bwa basogokuruza, ntabwo nasiga nakwemera basinga apfa, ariko ubu butaka simbureke. N'iki kintu wababwira abantu bakiri ruguru? Abantu bari ruguru mukuri guhari, ndabashimira cyane bira no kwihesha agaciro. Nabigarutseho mbere yuko ini wacu hari abantu batifuza ndetse no kuvuga kuko ari n'abanyamurenge, ariko kandi nibwo umuntu niko ameze. Buri gihe cyose agira imbaraga nkeya n'umunyantege nkeya, agira faiblesse, ariko kandi umuntu kandi muri we habaho kwirwanaho kugira ngo abashe kwihesha agaciro. Kandi kwihesha agaciro no kuvuga uriwe. Rero baravuze iwacu ngo ntawanga nyina ngo nuko ngo arwaye ubuheri, nti wahakana izina ryawe. Nuko no munsi wa none abanyamurenge benshi bagiye bangara bari hanze y'igihugu bitewe n'intambara bagiye birukanwamo. Ni ngombwa kugira ngo tubashe kwihesha ako gaciro, kugira ngo n'abandi batwubahe. Nuko twebwe ubwacu tugomba kwiyubaha, tugomba kwihagararaho. So abantu bari ruguru rwose ndabibashimira cyane ku mbaraga bakoresheje kugira ngo nubwo uriya bwicanyi buhari, ariko baremeye baravuga ati twebwe twaritanze, ntabwo tuzava muri kino gihugu. Nubwo hasigaraho abantu batarenze 1000, ariko bakaba bari kuri ya misozi. Turagenda twebwe iyo turi tukabona uko biri kose iwacu igihugu turacagifite, ariko batarimo n'umuntu n'umwe tagiye tuba dufite. Mu yari magambo natwe tukiri hano turaryama duteguza kuko ejo tuzataha, yaba ari uno munsi, yaba ari ejo bundi, yaba ari muri no situation tumezemo, cyangwa se muri ubuzima turimo, cyangwa muri bigiye turimo, yaba ari ubutaha uko ariko kose, ariko turabishaka kandi turabyifuza kandi turabitekereza uko bwije nuko bukeye, kugira ngo tubashe gusanga bagenzi bacu bari hari. Mu magambo make no kubashimira gatoya aho ngaho. Uravuze ngo duhora twiteguye enda gusubira ruguru isaha n'isaha ejo cyangwa se ejo bundi, ariko mu by'ukuri imyaka ibaye myinshi, abantu benshi bari mahanga, abantu bamwe bashitse imahanga muri za 40 ingahe, kugeza n'ubu baracari imahanga. Ntabwo bigaragara nko gutererana abantu bari ruguru.
mu by'ukuri ntabwo ari ukubatererana kubera iki tutagenda uyu munsi ni ukubera iki kugenda uyu munsi yego ni byiza ariko kandi kugenda kwacu k'uyu munsi akenshi ntibikunze kuba kubw'ubushake kuko habaye kubw'ubushake imipaka yafungurwa impunzi zikambuka zigashirirayo tureke kwirengagiza kuko hari abagerageje kugenda muri kiriya gice cy'u Burundi bashira ku mupaka bakagarurwa mu yandi magambo guverinoma ubwayo yonyine niyo ifite imbaraga yo gucungira abaturage batashe ariko barabagaruye bagarurwa ku mupaka n'abandi izo processes zirakorwa barabisaba hano ariko kandi icyo navuga hari abataha hari abagenda iyo abantu bagiye ari bake ntabwo bisakuza ngo bigire imbaraga bibe byateza ikibazo kiremereye cya politiki ariko iyo abantu uryanye uko nari kugiye mu gitondo karekare ugafata inzira ukambuka ugataha nizera wenda kuko bitatezamo ikibazo cya politiki kubera ko uwaha utaha kandi utaha nyine uja mu gihugu cyawe usanga ababyeyi bawe baba bariyo basukuru n'abandi muri mu magambo makeya ariko guhaguruka abantu bose ngo bahaguruke icyarimwe byashobora kugora kubera kuko icyatwirukanye nikirarangira kiracyahari no munsi wa none hanyuma iki nico gihe cyo kuvuga ngo duhaguruke dutahe kuko zino ntambara urabona intambara imaze imyaka irenga 5 intambara z'abanyamurenge mbese intambara abanyamurenge kugwanwa n'andi moko yatazatangiye kera igihe ca Murere ziraza kugeza n'uyu munsi intambara iri imaze imyaka 5 ese tuzakomeza tureberere tugume mu bihugu by'ubuhungiro duceceke tuvuga ngo nuko nyine ngo turategereje zirangire cyangwa uyu niwo munsi wo gutaha dutahe duhaguruke dutaha abasaza abana abakecuru abamama twese dutahe gutaha ndatekereza abantu benshi barabitekereza kuko mugenzi wanjye yarabivuze uhunga winjira mu gihugu uhungiramo byoroshye ariko kugisohokamo ntibyoroha kimwe nuko winjira kuko baragenda bakagushira mu maboko ya HCR noneho kugira ngo ugende aba ari amasezerano y'abantu batatu igihugu cyakwakiriye HCR n'igihugu cyawe wahunze abo bose ko ari batatu bagomba kubyumvikana kandi mwebwe mwahunze nimufite imbaraga kuko nta makontara mwasinye n'aba ko ari batatu murabisaba kuba ejo bundi nabonaga impunzi z'abarundi ziri Uvira ku birometero bitarenze 40 bavuga ati bamaze igihe kirekire basabisha ngo basubire iwabo ariko barabangiye sinabikurikiranye ariko bari bavuze ngo barakora imyigaragambyo bari hariya i Burundi numvise na perezida w'u Burundi avuga ngo akangurira impunzi gutaha ariko icyo navuga ibyo bikwiye kuba agenda ya buri muntu ukunda igihugu noneho tugarutse kuri rya jambo ryo gukunda igihugu buri muntu wese ukunda igihugu akwiye gukora ibintu bibiri habonetse uburyo yataha akwiye gutaha kuko uburyo cubakwa naho bigereye aha iriya ntambara yomarwa nuko abantu basubira mu gihugu kuko harimo n'intambara y'agasuzuguro kubera ko abantu babona abasaza n'abakecuru basigaye bonyine noneho umuntu w'umugizi wa nabi akaza akamuyagika akamutwikira amazi akagira gutya iryo ni ijambo ry'agasuzuguro ikigira kabiri cyagomba gukorwa nuko umuntu wese aho ari agomba kugaragaza akarengane k'igihugu n'uburyo bw'umwihariko akarengane k'ubwoko noneho rero kusiriza kuri iki kivuga gitya
hano muri kino gihugu cya East Africa perezida Museveni yabaye impunzi, perezida Kagame yabaye impunzi, perezida Ndayishimiye n'uwo yasimbuye wapfuye Nkurunziza babaye impunzi, bari baragiye bava mu gihugu cyabo, ariko aba bose barabiharaniye gusubira mu gihugu, barabiharaniye yenda biciye mu mishyikirano cyangwa mu zindi nzira. Cyo nabona dukwiye kugira abarideri noneho bahaguruka bakavuga ati turashaka gutaha mu gihugu cyacu, ariko hagati aho banerekana n'akarengane kari gakorerwa abantu ku manywa na nijoro. Ariko ikintu cyo gutaha icyo ni ikintu umuntu aharanira, kuko hari igihe wasabisha n'imyaka 10 igashira, ariko kwe kubiharanira ukabyerekana kuzageza imiryango ikinguwe ugataha, nuko twabivuga. Okay, hanyuma reka kugarukaho kandi then tugiye tugana ku musozo. Abantu benshi bibwira ko umusore guhera ku myaka 40 kumanuka gushika ku myaka 18 ni ugomba gutabara wenyine akazamuka ruguru. Abenshi cyane bareba abasore bakavuga ati se abangabo kubatabaye, kandi mu by'ukuri njewe mu mitekerereze yanje ndetse nuko mbona nkabona n'umupapa ukuze nawe ashobora gutabara rwose. Ntabwo umusore yaje ku rugamba niwe ufite imbaraga, ariko ibitekerezo by'umupapa ari kuri tele nabyo biba bikenewe, kuko akenshi cyane urabona abasirikare cyangwa se abirwanaho, ntabwo nabita abasirikare kuko n'abaturage birwanaho, akenshi cyane usanga umukuru ari mu myaka 50 kumanuka, abandi ari abana batoya 10 imyaka 13 14 15 kuzamuka aho ngaho. Nibyo koko n'urubyiruko gusa rugomba gutabara ukaja kwirwanaho, cyangwa na buri muntu wese umusaza umukecuru nawe yazamuka? Murakoze cyane. Iyo uvuga ko gutabara gatuhanze gutabara ko ariko cyangwa se kwirwanaho ko ariko ndibaza ni nako biri ko ari buriya bwicanyi babukorerwa abanyamurenge muri ya misozi miremire, cyangwa se buriya bwicanyi ndengakamere. Rwose navuga kuko abantu bose bagomba guhaguruka bakirwanaho. Ntabwo abasore bakwirwanaho ngo abantu bakuru bareke kwirwanaho ni guhera ku mwana mutoya uruhinja uvuga ngo sinemera kuko baje izosi, reka nshakisha ukuntu nashobora byibuze no gufata n'ikindi kintu kugira ngo ndebe ko nakwiyamisha, cyangwa se ndebe ukuntu nakwihungisha paye nirwanaho kugira ngo sinice. Ni umugore uwo ari we wese uko angana kose mu kigero ciwe, ni umusore, ni umukobwa, ni umusaza, niho iryo jambo ryo kwirwanaho rivaho, kandi ni nako biri. Ntabwo umuntu yaza ngo gutwikire mu nzu ngo ureke gushakisha ukuntu washobora byibuze no kuyikuramo, ngo wamucishije mu rufuke ubwo uyu muntu umunyamaboko yaje reka abashe kunyica. Oya, mu Rwanda wese kugeza n'uwo bahambiriye n'uwo bafunze amaguru yose n'amaboko aza arwana ashakisha ukuntu yagira gute yabasha kwirwanaho. Nibyo turimo. Gusa habaho impayamaguru mu gihe bene icyo ngicyo kugira ngo turebe ko abantu bashobora kwirwanaho. Niyo muri kumwe n'abasore umuhana mugaterwa, muza mubanza kureba ukuntu mwahungisha abakecuru kugira ngo bigire inyuma, n'abana batoya n'ababyeyi, mbese abantu bakuze kugira ngo byibuze, kubera ko abasore bashoboye guhagarara, bashoboye kwirukanka, bigatuma aribo baza mu mwanya wa mbere. Navuga ngo byaba byiza abasore baje mu mwanya wa mbere, ariko kuko mugenzi waje maze kubivuga, kubera kuko igikenewe n'ubukeho nabwo burimo, bigatera agasuzuguro, akaba ari byatumye babasha guhaguruka kugira ngo barimbure akari gasigaye. N'ubu abantu bose bagahaguruka tugataha. Muri kwa gutaha kwacu tugeze mu gihugu turizera kuko bimwe na bimwe byogenda bikemuka, noneho twamara no guhuza n'imbaraga twashize hariya, ndizera kuko imigambi twagerageza kuyihasha. Bafite imbaraga bakarwana, bafite kuvuga bakavuga,
abafite guhamagara bagahamagara nuko bityo kugira ngo turebe ko ahari wenda mu mbaraga zacu tuba twahujije ubwo dushobora guhagarika buriya bwicanyi burimo bubera iyaruguru iwacu. urakoze cyane. Hanyuma reka tukugaruke tubwire n'iki kintu wabwira abanyamurenge bose muri rusange, abanyamurenge ku isi hose, ndetse unabihanganisha muri izi ntambara ziri kubera iwacu, niko wabwira buri munyamurenge wese ahari? Ibyo kuvuga ni byinshi kuri iki kiganiro twavugaga ko twavuze dutangira iriya ntambara cyane cyane iri iwacu mu misozi. Urebye isura yayo, intambara y'agasuzuguro nk'uko twabivuze, kuko ikorwa muri forume y'ikibandi. Bafashe inka, ubundi dufite umubare neza zirenga 300,000. Imayi kuko inka ba nyirazo barazitaye, zigwamo abasaza n'abakecuru. Imayi zihindura ubucuruzi. Noneho bacuruzaga abanyamurenge barabimira, hari abishwe benshi. Noneho imayi kugira ngo izicuruze nta nkurikizi, ikagenda igafunga iriya ururenge rwose, kuko nta munyamurenge urugeramo. Noneho bazigira gute? Barya barega n'abasimimbe bazaga kuzigura, bagahurira n'abirurenge, bagenda bazigurisha. Izindi bakaziha abantu bakazijana Saramabira, izindi Kasongo, izindi Ikindu, izindi Misisi n'ahandi. Urumva izo ni ibintu zo gusuzugura abantu, kubera ko abasore baragiye, noneho basigara abakecuru. Noneho bateza ikintu cy'imvururu gisa n'intambara, kugira ngo ndetse batwikane imihana n'ibindi byose, kugira ngo babaye intimide, kugira ngo babone uko basahura ubutunzi bwabo. Basahuye amazu yose y'amabati, basahura amakanisa, basahura amasomo, basahura amasantere de sante. Noneho ikintu nabwira abanyamurenge ku isi bose, bakwiye kubabazwa n'ibyo bintu byabaye. Ikigira kabiri, ko abantu bari baragiye bazi ko imihanda izaguma hariya, noneho bararusha kugira ngo babigire binini cyangwa se biheze ingingo y'uko ibyo bakora ari byo. Noneho batangira kuvuga ngo abanyamurenge ni abashitsi. Nta hantu umunyamurenge arasaba nationalite muri Congo, nta n'uwayimuha, kuko umunyamurenge kimwe n'andi moko atuye Congo, Congo yiswe igihugu tumazemo imyaka 100. Rero nta na rimwe bazabona umunyamurenge agiye gusaba nationalite. Ariko ikibazo gikenewe nuko imisozi yongera guturwaho na ba nyirayo, kuko nibatayituraho izobohozwa. Bazabahoza aho twari dutuye, aho twahingaga, aho twororeraga n'ibindi byose, aho twatwaraga, dufite amami adutwara, n'ibindi bikorwa twahakoreraga. Rero nkaba mbwiye umunyamurenge wese aho ari, nahaguruke aharanire igihugu cyose turimo, tugende dusabe gutaha. Abari Burundi bagende babwire leta y'u Burundi ikingure inzira tutahe. Abari Uganda tubwire leta y'u Uganda itegure bareke dutahe. N'abari Kenya ndetse n'abari muri Amerika babona bashaka kuza gukorera ibikorwa iwabo, nabo bagaruke. Abasaza n'abakecuru bigwa bakingiranye mu mazu, bishwe n'irungu n'ibindi, baze batahe. Rero nta wundi muti
w'umurenge umunsi tuzahagera twese iriya ntambara izahagarara kuko igihugu kizaba cyabonye ba nyiraco ndumva ari ico navuga nta kindi kiruta ibyo ngibyo. Okay, wabwira iki abanyamurenge muri rusange hanyuma tugasozera nawe usoza niba hari abantu ufite ushimira nabo ukabashimira wabwira iki abanyamurenge? Murakoze cyane. Icyo nashobora kubwira umunyamurenge wese ahari ni uko yahaguruka kwirwanaho. Ubundi umuntu wikunda wese yirwanaho, utikunda ntabwo yakwirwanaho. Nimba dukunda umunyamurenge tugomba kwirwanaho kugira ngo tubashe kubaho. Nitutirwanaho ntabwo tuzabaho. Icyo ngicyo nico kimwe. Wenda wakwibaza gusa tuzirwanaho gute, bamwe bari mu mahanga abandi bari hehe. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese mu mbaraga ziwe zose afite n'icyo ashobora gukora yahaguruka kwirwanaho, kuko nibi turimo ko turirwanaho. Naha twicaye ko turirwanaho, n'ibingiye murimo gukora Gombe TV murimo murirwanaho. N'uwagira icyo asohora kugira ngo abe yatanga abwira bari abantu bari hariya kubwegera n'ahandi ati nimukomere ngaha nimurebe ko mwagura byibuza n'ikijumba kimwe kibarazaho, ubuha urwana ubuha wirwanaho, ubuha fatikanya n'abari bahagaraze mu gihugu kugira ngo babashe kwirwanaho. Uvuze mu magambo makeya, ariko kandi gukunda igihugu ariryo jambo twatangizanye, bisaba kubitekereza, bisaba kubyiyumvamo, bisaba kubigendana, kuko nitubyiyumvamo nitubigendanamo ntawe uzakubwira ngo wirwaneho wenyine, uzahaguruka kubera kuko hari ikintu kizakurimo. Ariko kitakurimo biragoye kugira ngo ube wabasha kugira gute, ube wabasha kugira icyo ukora bikora mu mfuko wawe, wabasha kugira icyo ukora bivuye mu mbaraga z'ubushobozi bwawe, yaba ari ubw'amaboko cyangwa se yaba ari ubw'ubwenge. Ariyo mpamvu tugomba gukunda igihugu. Ubundi kandi muri uko gukunda igihugu ntibivuze ngo twange abandi. Ntabwo dukunda igihugu twanga abandi, ahubwo dukunda igihugu dufatikanya n'abandi kugira ngo tubashe kucubaka, tubashe kwizamura. Notama iyo mvuga mvuga ayo moko yandi duturanye hariya bose ko bangana, ndetse n'abandi numva nishaje ko witwomerezaho mwangize tuvuga ijambo rya nyuma ufite, hanyuma tugaruke nawe n'ijambo rya nyuma tuhite dusoza nta kibazo. Nibyo kavuga ngo twakunda igihugu ngo twikunde twenyine twanga abandi. Ni byiza kugira ngo twikunde, ariko kandi dukunde n'abandi turi kumwe tubanye, amoko duturanye, ndetse na Kongo yose muri rusange kuko ufite amoko menshi. Ibyo nibyo bizaduhesha imbaraga zo kugira ngo tubashe kuzamura igihugu cyacu. Nkarangiza shimira rwose abantu babashe kuba hari haruguru bagahagarara bagashikama. Turabizi kuko harimo bagiye babura ubuzima, ntibabuze ku bwabo. Hari abakecuru bagiye bapfa bafite imyaka za 80 bishwe batwikwiye mu mazu. Mu yandi magambo ntabwo ariko ni kuko naje nari kubaho ngaho bakaba baranakwikwiye, ariko kandi bakomeje guhagarara kugeza uyu munsi wa none. Imurenge haracyahari ntiyarazima kuri karite y'isi. Nongeye kandi gushimira yaba ari urubyiruko n'abandi bose bahagurutse kugira ngo babashe bahagarare baremeshe ababyeyi, baremeshe abakecuru, baremeshe abantu aho bari muri ariya makambi. Turabashimiye cyane kuri icyo gikorwa. Tunashimira namwe Gombe TV mwabashe kudutumira kugira ngo tubashe kuza kuganira muri kino kiganiro. Turizera kuko wenda cy'ubutaha tuzongera kandi tugikorere turi ku butaka bwacu kuko nibyo twifuza kugira ngo twese tuzabashe kugeraho. Murakoze. Nawe wagira icyo wavuga, ijambo rya nyuma ufite ku mutima, hanyuma tugasoza. Ijambo rya nyuma agira ngo
tubwira abanyamurenge ko bariya baturanyi duturanye bose atari babi, harabababajwe n'ibyo abasore babo bakora iyo byo gusenya abanyamurenge. Abantu bashaka ukuntu bafatikanya nabo kugira ngo twongere turebe uko twabana amahoro kuko mwene data yarabivuze. Ubundi kandi twarangiza tuvuga nk'abantu bizera Imana no ko ibintu twabisengera kuko ijambo ry'Imana rivuga ko ibintu byose bibi biva kuri Satani. Rero gushima kadutangirire kuri Ikombe TV, muri abana bato mwatekereje ibintu binini kuko mwene data yarabivuze. Ubu mu ntwaro zikomeye zihari ni ikintu cyitwa media. Turagira ngo dushimire abasigaye mu gihugu kuko abambere babivuze, harimo abari muhira, harimo ndetse n'abantu batahwemye guhagarara kurwana urugamba rwa politike bari za Kinshasa no mu yindi mijyi ya Kongo bavugira ubwoko. Dushimira abantu bose bagize uruhare ku buryo abari ruguru bakiriho ku bw'abo bantu bitanze bati byabo, barahaguruka bakuru n'abato, baragenda baremesha abantu bari ruguru. Turabashimiye cyane. Nanone turashimira abahungu n'abakobwa bari mu bihugu byo hanze bakomeje gufasha, batanga imiti, batanga ibyo kurya, bafasha impunzi, baziha ibintu bitandukanye, babubakira amazu, bakora mu mifuka yabo, na cyane cyane bahora bavuga badasiba akarengane kaririya. Hariho ka association Mahoro Peace duhora tuyibona kuko bibaye byose buri munota bamenyesha kugeza kuri perezida wacu wa Kongo Felix Tshisekedi. Turashimira n'ibindi binyamakuru bitandukanye byunga abantu, binashishikariza abantu kuba umwe no gukorera hamwe no kurwana ku burenganzira bwacu, kuko umunyamurenge wese ndangiza akwiye kumenya yuko afite uburenganzira bwo akwiye guharanira. Nta wundi wabuharanira mu mwanya wiwe. Rero hamwe no gusenga turizera yuko Imana izabidufashamo, duha pole abantu bapfushije abantu kuva izi ntambara zitangira, banyazwe ibintu, bangajwe kugeza kuri aba bejo bundi bavuye muri kiriya cya Rurambo bari hariya kubwegera, nabo baduteye uruha ko bashobora kuzagirwa nk'abanyagatumba. Rero tukaba dutanze pole ku bantu bose barenganye, twizera yuko Imana izaturenganura mu mwanya wayo. Murakoze. Murakoze cyane abatumirwa bacu uyu munsi. Nyaboneka mutwemere dusoreze ahangaha. Banyamurenge mwese aho muri hirya no hino, reka tubashishikarize gutaha tugasubira iwacu mu gihugu kugira ngo ejo mu gitondo kare kare tuzahurire i Murenge. Save Murenge, save life, stop genocide. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.